usobanza ngo uzunguruse mu rume w'icyo igihumbi ko Francois bavuze mbere yuko ikintu usobanza urebe se niki kibuye kwemeza kurya ugize kwagakana kurya bivuga ngo nawe umufatanya cyaha muyandi magambo nawe uramushigikiye uri complice uri voilà nawe nawe urimo ukizo tutemera ibyo bagujambo byacu bibe oya cyangwa ribe turashimiye kuko mwatugiriye mwatugiriye inzira twegera hano reka basabe mwakomere amashimeshi sigorana muri ya gusa muzogera n'icya Imana ikora ikintu tibiba kirazira kirazirisa nabibwira umugore waje n'abana tibiba Jesse no mugenda ufukuza guhanda gusa sinizerereza nimba tuzatwizera ko mu ntegeki umuntu dukeka ko yaraye mu rugo ubwana ukishikura sikuza kuvuga umusizi umuntu yaraye mu rugo ngo bana bararabikanga uburacho izanova mu mifuka musaba ifuka mwebwe ngara musaza waraye muno bono uneze mu suke buke sikubari musaba tipo bivugana musaba bivugana muri kanitsi simba sisi kwese babana ushaje kubera imyosi ya ruguru niduze n'imyaka asenye tukura uyara hasi niba uzamizera ko ibyabaye ko wera bigira mu ruhare tuzatwemera ko n'abakozi b'Imana barazi hari ibintu kuzuba kwabo mwese najyanje abere iki gitaramo n'Imana kizohindura muzoshira mu gufurira mupinge mugende muje mu sport kubera ko tacho kimasi tugomba ko mu kintu kikagira ibiruka uvanga bina amen natwe mwese mugisha nakera kukuza jewe kugira umuntu inshuti hawuze gusaba uzazikora igiye kubisaba ntibifate ngo bifatire bikunda gusa umuntu duwe gutya ni automatique je abantu bose muri Yesu Kristo ni inshuti n'amahoro muvanga amen keretse abantu babiri injyarya ukazi jewe ntawe uzunjyarya ibyo nagize amakosa bimbwire ibyo ntatunganyije ibyo cya life kugira ngo mwene da wenda nahushije turi Imana se nuko usoma gukomeza agiye kurinjyarya nabirangiye fini n'uyu mugore wanje namubwiye ngo wongere kuryarya usubira iwanyu kubera ko nasanze mu bintu bikomeye mu isi n'uburyarya tugira gutya semena mena kandi barangire neza nashubije neza umudamu uwe nukomeza sindyarya ntazabesha nta mahimbagira kandi byo abagore baravuga indibisi biri no nuko nanje nanze guteye ico nanze ezera mukivuga ushitsi yicaye ntabwo kurinda gusa ubaniza bafite akagenda barege gute bagenda rikira bavyumve bibaye nuko bibagenda bisengera bagenda bisengera ariko hari n'urusengero abana n'ubushizi uko nugira amakosa tugira nsiza ngambana oyaje ndumva kugamba abandi sinokugirira amakosa yose ariko kandi iki ku mutima niza kiko citwa mu rukundo kugira ngo tugororoke tuba abantu beza yego ntabwo bumva burabuzima iriya mu nkambi ubwo bitekereze mu nkambi warageseye muri Amerika kundazi hari umusubizi tuzi sibyo tugira mwese kuva mu kajagari tuba mu kajagari k'imitekerereze sibyo abantu baba smart ngira gutya amen semena bina amen icyo gitaramo kwa bakanye n'imitekere ubuni bana ndisubiza ibyifuzo Hello Imana ndisubiza ibyifuzo yabere sifza subiza ngira gashubije kera igatwata gusenga Amerika igatwata gusenga makwe n'ibyari ibogisi igatwata gushaka gusenga ifaranga umwana w'ifaranga banki n'ibitibuke twayemuye ngira ngo Imana ndisubiza imigambi
n'izisubizo izireba gutya ikareba mu mugambi wacyo nimba ico usaba yo kiguha kigahura n'umugambi wacyo ikabitimura ini bisasa mu Kristo cyane umuyumbe cyane ngo si kimana keneye hahirwa abantu bafite inzira z'ijana siyo inzira zabo mu mitima zigane abo nubonye wikomeje yitwa ikomeje amayimayi musigirundura isoko y'iki kandi ngo bazagendera ku isibaraka nimubwire gutya semena mena ngo imigambi yose myiza Imana iziteye kunga imigambi myiza Imana iziteye kunga kisheke n'uko tuvuga niba ufite imigambi myiza sibyo Imana izigushigikira kandi imigambi mibi yose Imana izikwaye singombwa ngo tukubone uturagusengere sibyo ngo tuguhudumiye imigambi mibi yose Imana izigira gute izirwanyiriza mu mitima iriyo niba muzamubona nimukaryama kumva rumeze nabi mugitondo gutya ukabuzuka wakize ukuntu narani urifuye gutya n'amasaha ari muzima uriya satani yatsinzwe we yamurwanyije yamutsinze dukubane ijambo ry'Imana amashi menshi urakunda urazugisha kera nakuze iki gitaramo kandi kizamure kuri level y'abagabo marashimwe n'ushukuru pasiteri kiza kingora n'ukuyobora n'abantu tazi abapasitori nibo batakibazo tuzobana hafi nta muntu w'umugabo ugomba kuyobora sibyo ikiyumbi ukigende kigitiga muzigitiga ibintu bishereye cyangwa agasima kagafu kadafashe siswe gakito nibarakaki ikiyumbe sibyo nisha aba badata tutabarize ndabeshuze kibavana inganje jegira amateka y'ikiyumbe uko muzera yambwiye yose ndayasi ikiyumbe navuye Kigali musumweje kurara ikirungo bahasi kumugabo witwa kapiteni uramuzi musaza kapiteni abanyabyinshi uje kumukunda nase mu Imana y'inganje kama fatwa vuga no musika mana basa kugira discrimination kugira ivangura kwisenga Imana y'inganje ikanisa mu bitaramo kubakomeye tuve mu Imana mu Rwanda toya inganje niho sanumva habaye iki none muhota n'Imana y'inganje gusa wowe iki wowe kapiteni amenya ko nzakoresha iyo jambo antuma umugabo wozoje kumara gusa mutumenya ndagenda kibungo abahabaye baramusi wongereje arambira ngo kubwira Imana y'inganje tuzabona iganza semena mina uburyo Imana yabigishije kwandika ubarasenze gutyo ngo umuryango baba barumukiyamaze baravuga ati muze mbere ko bazabandika batazi ntacake nta kibaho cyangwa tablo sibyo ntandaraza ba zimwe zakere leba taso baragenda bajana mu kibira baragenda arabona bacu duti mu kibira uduti duto baragenda bashaka amahuguru ni nama ni ibintu biva ku mugano bimeze ki ingobyi y'umugano voilà cyangwa se biva ku migano ngo umuzabwira ngo muri hasi biva ngo amena bakabwira ngo mbere ko zabandika hafite karama bafata uduti umuntu apanye bisaye n'uguma gusa dore muguma gusa ubese niba ikintu kwitondera gusenga yego murino yego isipesha kiyebe ndangise oya twateze turangise tugira gutya semena mina umukarabe umuntu arabuye umukozi bandika bazazamura gutya bakamanura urashaka ntobati gutya
aya mkono aya aku cyangwa se aya gushaka mu Kinyarwanda B bilas C cyangwa S C ni haya C français cyangwa se cyongereza kuza bandika mama bazamura akaguru kamwe bagatambika bakazamura bakabaguru bagashiraho bakongera yindi mazi ibiri zikaba zibiri zikitwa mama. Abigisha gusoma no kwandika tibigeze bira mu ishuri nta mwarimu barengaje mu kibiyo akorora igitangaza yaranje gutya numva Imana ingaje no musi nushi twavuze ku ndimi kaza numva umuriro kubaka twamaze amasaha 6 ikibugu arambwira ngo avuye aho ngo Imana ibigisha gufata ibiheko kandi barugendana mufuka naro yabo hano nabo bazabikora ngira ngo ufite za kamera babona kandi musabira haba birahaba ariko sabandi bose basabiye bahawe pana usara abandi bari gupirata kandi abo nabo bishu ubutumwa bwiza turabamaganye mu izina ryanje ariko n'abazabikora nabo turabagashi turahebye ibo turahebye umuntu ova ku ndono agifite inyawo akayigeza muri Amerika uwo nawe ni igihumbi musomohe umuntu abaye ashishira inyawo kwidwana akayigiza muri ambasade y'Amerika akabona anyuze Chicago ayifite muhebe uwa nawe muyurushye gusa one day azofatwa hari baraga Imana zazifata ibyo bigaragara tuzamurira tugere mu cyenda semena mina Imana zipugana n'ibitazo biboneka Imana y'umurenge jewe sinuva mu Imana y'inganje Imana y'umurenge Imana karikofi Imana kajarika Imana saruhemba yarambwiye ngo arasenga muri 70 cyo givutse muri 70 ngo umuntu yaramubwiye ngo saruhemba ubise umunaziri utashuma kizongera kugucara nta mukasi kuva muri 70 kugeza ubundi nta muturango gusha igimuze se hari kigali umuhama bari nafite n'abanasi ilo sera fuye sora habiri genda bakara Nairobi bati muze kihabaye bamashukumu nyina zaje umva bitamesereza cyo zama magara bakabo bati nyibusa kibintu sibyo ko mirongo rimwe z'unyene sarwenda ntamukasura buca ku mutwe kandi usatsi wiwe isina gusa gusa azayikoresha ikiganza imyaka 50 ariko Imana y'inganje baje ni muri kamera baje tuzamwe tukamukira semenya mina igenda n'cyari ya muko bikunganiriza pole ibintu bitatu mukambwe kero kunaganiriyeka ibindi tubaza gusoza ari bindi se icyambere nimero naje Imana ngo tuzana muri Amerika gusa kujya muri firigo ingoko turakayongwe utuyongwe twaturya ingoko tuzana muri Amerika gusa muri firigo gusa ngo tujye ingoko Imana hakana ubu niceya umukarambwira ngo abantu hano louisville hano uyu muhanda niyo centre y'ibitaramo byose mu masiteti yose banyurenge hano amen abandi
bazagenda baza kurahura hano igitaramo muzocite izina kwikombi iri ni ikombi hano yende murino wowe umuvasi tuzamuzugire gutya semena mina nubwo mubisari bigaragara ko bisaki bifite igitego nk'iki sibyo ariko nyuma yaho hari imbaraga z'umwuka wera zazisunika mu gitaramo kizozamuka kujya ku rwego atagusinzira nimwe bayobozi mwavuze mube smart mutarame murora abantu neza mu gahunda neza bien kubera ko hari ikintu nshaka gukora icyo ni cyane alo uva mabina amahanga azoza kota muri no state uretse mwanya murenge habera abazungu muri no state Imana yamwe harimo amabira murayasi ngabize musobanye mwe basaza amabira ni umusozi wahiriye none umuriro ukaja mu kuzimu hanze tuzuboneka cyangwa umurima ariko munsi yakaba iki umurima uzubwirwa n'iki uzukwandagira gutya ukamusha kandi umuntu watwiswe n'amabira itangaza uzura so wahiye ariko udabona abantu bazozagera kuri umusozi bafatwe kubera imbaraga z'iki imbaraga z'iki nimutarama neza ni muzumva mukabisha muri gahunda abapasiteri bari gushikira ibitaramo by'amasengesho mugumana amakanisa yanyu ukweza gahunda uko mushaka sibyo nimushaka mushaka n'ibyapa bicoyeho intati nta kibazo cyangwa mushirayo Yesu n'Imana n'umwuka wera ubwo Imana no ashita ari kugitaramo uva amen mu gikangurira abantu kandi kukibera hari ikintu bazakora alo ibibazo byose baba mu by'abana ngo n'abana b'abagwese banyinabo abana b'abago baratugoye banyina base yose bari umuzuzi baburimo baburera zo bakari mwihende ko ari mu ntara ibiri nibyo biri ni muwa mu zuzi mweke sibyo uzokongera uzofata n'abana uwo muzuse bw'abagabo ntibujere n'abana yego abana afite liberite rimwe ari kandi y'ubuzuse bwaje ibivuga ngo Imana izayigisha abana bacu yonyine ubwayo ikabigisha umwuka wacu ukabigisha turuganira dusoza imbaraga z'igitaramo soma niyo topiki imbaraga z'igitaramo kukera nizo yanishiye kadusome mutavuga ngo se kuki batasomye kandi ngo bari kubwiriza Samuel wa mbere 19:18 usomye mwiza yihute usomye mwiza yihute gira tu bituma batubise n'akantu kangana gutya kangana nk'uko Samuel wa mbere 19:18 usomye mwiza yadufashe ageze ku byaro 9 hafi 3 nuko Dawidi arahunga aracika asanga Samweli irama idayoti amutekerereza yamukoreye byose abandi bahunga bacika ngo bagifuge baza bacika bakashira agasanga basamweli sibyo mama ibibazo byabaye byinshi bazasanga basamweli ahanuse abanyagitara ko batoye ushusho zatubitira twe muri Kenya mukaho ushusho uka umugabo yarananiye none usinzi ndisigaye ameze kwahunga n'utubwira ngo bakuru ngo kuza bigenda yarakunaniye wahunga mama we
nani rero munaniga uje ubundi gutwara bimenye ngero kubwire kamujaniri ya Mungu nakamweza umuntu uzozunga gatatu kumunsi azara gatatu kumunsi asanga umugabo kati nkona muri ibi gatatu kangahe nari hano mu kazi ndi mu kazi umuntu araje ati yoti tuvuga dufite ikibazo dufite musaza wacu hariya yagize ikibazo ki sinzi uko mukora mumunyiza ku mawu kandi umuntu warangije umwarimu muri universite muri SFP abayizi SFP hariya hari Kigali urahazi abamunyiza professeur ati nitangazo ati no usa kumunyiza asigata n'inkonda birashise no sagaze gute barabiyemeye none twaye kwa muganga byaranze abagabo mushi yanje tumusoma utwagere turasenga gira ati Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo Imana ya Imurenge Imana tuvugana bitazigaragara bitaziboneka Imana izabara umuyaga ukitaba Imana isigira amazi Yesu izobwira amazi ngo silence tais-toi muri France ngo tuza che umwenge bijyaje agira buti Imana fayiri ndogobi Timuswe yavuze ndogobi vugana n'ibiri muno bizayiterera uno muhungu inkonda umuprofesseur muri university akimana Imana imurenge izivuga yani tubwira ngo turuzi no mugore wiwe ngo agira agakoni keza kagegeni keza cyane ngo azaga kubita ku kunje bazayicaraho gatatu ku munsi saa sita nimugoroba umugabo yaza neza inkonda karara mshuka jewe umuzobusanga ntamahoro ari kuri Imana yamaze kunganiriza ko hari impamvu habe n'ubwo muhamagara meya wahano aha muhamagara umukuru wa polisi mu gihugu keretse Imana kavuze keretse tata Imana ganiriye nabati mada bite bisawa umugabo yarwaye iki ntakintu ntamubizi rwose umusinzi ibyo yariye ngo wasanga ari ibyo yariye muri ako kazi bazagenda mu gitondo kandi wese n'ibyo umuntu afite inshuti nyinshi rwose ngo agende asubura we uyu mugabo kuri Imana yatubwiye ko nta nshuti agira yasuye ari wewe uzi umukomanga mu mutwe ameze giti oya ujya ntikira wese n'ibyo baramwe bone murenge muzagenda ngo bafite ibintu n'ibiki ati madaye tuza titubana mukamba tugira gukiriye nabati kibukira cyumariye ouvrir la porte vite hari kibuka muzabona byose no guseka hari igihe abantu batanga baseka semena mina ntabwo ari abayumva gusomereza ibyayi mwamire ngo mwera utumabagari uteko yose aye uti mubwira ngo $50 voilà amasayiko twese oya icyo kiyumbi sico mu izina ryandi rya Yesu ni nziza nyine wabariswe ariko pana zo kwica ubutumwa agakoresha kuko tiyakize arabazasa mungi ngo polisi amagara nabwo tingize na nimero zindi urese uhamagara abana batoye uhamagara bakuru namwaye izakomanda izi zakomanda bari uhamagara umubwira ko turi ha Hello Imana isifuka wisina ryande ibibazo byabaye bazabahungira hehe mugitara iri abana basanze nabase n'abanyina bakecuru n'amabire yatombose ibiki kaziri yazazi osuza mugitara uvuye mu baba yetu n'ibindi papa ngibimuka
adui wamenisikia. Baba ni uvumilivu. Mzaburi kazi tukira kuki. Semeni amina. Kandi Imana yambwiye kuzagomba kwica. Imana yambwiye ifite Imana yambwiye no mwaka ushize. Icyambere kuzamura aboko n'ifirimbi. Ndayifite urebe. Ifite ifirimbi kanisa. Narayibunganye ndayifite hano. Imana yambwiye mu gihe cyose muzogira gutya. Uri umutsinzi. Ibintu zose zabiri yawe uzabitsinzwe. Ikindi mu bintu zananiranye kuvumbuka kugaragara sibyo uzuvuza ifirimbi urebe kandi niyo bitanga kitabuze kuraba bana sibona ngo tumeze gutya turi makuru ubizi ko bakavoma nabonye ubizi nabonye babise nahariye abinaje nakugire neza ndabesh niyo mpamvu barazagenda mfite confidence wabivuze confidence irasi ututwenda ni ibintu uzaniruka sibyo naje nitangiye nakoze ko bandi kuko wakoze kya kintu nuzongera uzamugera kuki ijeri yo mazokora ikintu neza mu Imana sibyo nzagera kambara karuvati apandi nambaye uzoza kutumwe nanyu wafashwe uyu mwana w'imfuzi mfite isura mu bibye sibyo uyu mumama azifashisha uramukobwa namusengeye amadosiye yarasingamye tuyavuga amagambo Imana yabikoze se tugira kuki semena bina niyo mpamvu nawe yuzina neza hariya cyane mukanya iyo umuntu yabyiye ku ntego ari ikintu yasi Imana yakoze sinobebeko abantu uzafuza mwana we uzumureta yubacu habaye kuti kwiga sinima nacu kigira modeli zingahe zibiri hari cyo mu mubiri nyine cyabana mutima nayo ni meza hakaba ari kintu mu mutima twitse Imana ibiri muri bitangaza Imana yageze gute Imana yakoze Dawidi arahunga asanga Samuel iramena mugitara bukeye bahagurukana na Samweli batura Nayoti hanyuma babwira Sawuli bati Dawidi ari Nayoti bati Dawidi arahunze babwiye Sawuli eko muhiga amutera amacumu ari Nayoti Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi mwe kusibara basaze kwengashize abera nibazo bafatwa abataramo bazafatwa umutaramo atarimo neza sibyo iyo fafatwa usakiborera bishoboka tibibaho byanze bibizo ngo ntakindi Imana izokora wita abantu biragute ngo kubwira intore zayo z'abahanuzi abataramye n'abahanuzi ubundi iyo bategereza ibaze ubwira mu baka nibande abantu bafite ikimana babwiye turebe kibana mu ngori ni kubera abantu bashimesha abiraje arangande alo urugendo twaje ngo dushitse yatubwiye muri bibiri bibiri na rimwe none tugeze muri Amerika kangahe 2020 kangahe Imana zikwereka zikwerekana nari hano hagati niyo mpamvu muza mubona mose bari kumutera amabuye uyanyo shaka muri tonde tugende Imana yavuze tutumikana baba bamanuka n'abagore n'abana n'abasina bagira bose bakazana bamakomoka ngo bagere gutya inyanja ati n'umuriro mo waje kutubiburira mu butani ureba Imana yakunabiye na Mose ku musozi sibyo ntiyigeze mubwira inyanja yitwa gutya arazayigezeho wegereho n'icugageze batubiyacitse inyanja bamubwira ati twarakubwirika ngo nawe yiherera ku muhanda bazimaritse Imana bigere gute Imana iramubwira ngo ufite irankoni nakubwiye irambo hejuru y'iki inyanja alo mubwira gute
semena mina urugenzi rwatujana mu mwaka Imana tubibwe 20 muri 2007 dotara n'umvaye ngaburiya bese pasteur n'abona ba Nazareth tujya tugiye ko zo pasteur itubwira n'umusungu zo makira muri Amerika kazunguka gufi gufite uruhara uruhara umusese muke hano ufite uruhara kuva uruzo makira bibiri na akirumana yari kitu yari mutata muto dobizi mato piti tugira bashya semena mina Imana zivuga jina tafundishije sinoso gusenga gasenga atazivuga nuko abagani kama kandi jewe nzabara ndayo makosa nanone umuntu yarose sinufata no gutwaba kwa mangela Tanzania wasubira kufie kubita nanone kintu umuntu arimo sibyo akubiko je nabona ko batu mu gitara tukikubita muvini nanone muri yinjiye kabukete sino mkurao nuwaza muri osazana so ubitondo sasa alifanya nona abantu bana kisekedi abantu nona abantu zotwana fichuke twonka nabo baranganya kuri je no samba buri nanone umuntu yari umuntu yaje bangagisha no jubanga guverinoma Kongo kuza papa turangise Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura Samweli ahagaze aho umutware wabo maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli nazo zirahanura urebe abantu batumwe gufata Dawidi bakibona gutya basanze itara cyafashe baba birura uburyo izirangaje bayumbe usebe gutara mutukerere mu bakigatiye uzosibike mu zina Yesu ndabasavye uzokunda duhindura bangaje mutwatuke mu gitara mutugire tumusaba boneza bakigatiye nta muntu wakatira igitara mana y'ibishuse ahubwo abantu bakije ngo badafatika bagomba kwiruka igitara gafatwa sivyo jewe musu twarateye muri bogeje ari bacu umwanya turenga ariko kuvuga ngo sitasumbuka kwa Mungu ni baba yangu hawezi kusahau mimi ingawa sitasumbuka anishibisha neema anipa yote yanifayo ya mwili tena na roho sitasumbuka ngo ndege zote sitasumbuka na ndege zote za maua tunafika na ndege zote za anga wanapokea kuri hiyo lewe zigihashte mtondo saje kupokea pasipo gala mihangana ndi kubasaba ikintu mwihanganira ntabwo kwabwira mu mwihanganira nigira kandi kurangi kikabacuruza nafashwe za ngena nkandagira mfa keko narikandagira keko nikuzamira ariko akuna ubaye siko ubaye nishutse bizagifasha kuko bafata kandi akagira gutya akora ku bantu nk'uko yoza afatwa cyangwa ndega gutya bizaza barangifasha semena mina amen umugambi waje bafatiye muri Afurika sivyo ukomeze ukora cyane lakini ongeze hata maombi ngo tumare umuko ndakuza agira ibiro nk'ibi byanje umudamu nuvuga ngo arabango delas ya matelo
umugore ufite ibiro 80 nuko ukumva kumamu kukitaramo cyari baki yambwira guki yamushira yabura hejuru agiriro yarafite 80 gusa yafi no gucira uwo mugore agiriro taza 50 kweli baraka ziki zikitara biro kweza gutanga muri Yesu gutara abantu batari tuzafufa bagezeyo umutwe wa mbere urafatwa babibwiye Sawuli atuma izindi ntumwa aho nazo zirafatwa arongera atuma izindi izagatatu nazo zirahanura zirirubura bukeye arihagurukira ajira none wenyine aragenda na Sawuli ajira arasukira ku iriba rinini ry'iseku arasukira aserukira arabaza ati Samweli na Dawudi bari he umuntu umwe aramusubiza ati bari Nayoti Irama nuko aje Nayoti Irama maze umwuka w'Imana amuzaho nawe muzaho agenda ahanura kugeza aho yagereye i Nayoti Irama amen igenda imbere iwe mwero sharakaro ya mwenyene ahanura agaramye agasibana irusi kubera imbere gasigi zigitara zigitara yekobye bitara mu bitatu barakuvuga bitara 60 kuvuga bitatu hari igitaramo kimwe Yesu yataramiye na Petero na Yohana na Dawudi Petero Yohana Yakobo bari baje bakore gusa wasura amateka y'ibintu bakata Bibiri zivuga ngo Mose wari warapfuye na Eliya wagira gute gutya nabo barazuka wabona Mose na Eliya bakimujutara nishuye Petero avuze ngo yene mureke duce ingando twubaka n'imazu tubehane mureke ibintu kwiruka tutaramye mureke ibintu nubaka inzu zitatu nubaka inzu yanjye na Yesu ya Eliya ya Mose je ndasoma kasoje je yari yafashwe umukomera amashirwe yafuye umuntu kwa Yesu statu wenyine mugoro bumwe zokunda kandi ngamali alisika atukuzwe amen iyo abantu bataranye neza amasezerano yapfuye azazuka azagimusi ibintu byarapfuye iyo abantu bataranye biza bizuka bikabaho so ni cyane cy'abantu barahudumiye abasore bakuru sari ukagitara mutari tugurunga abasaza babibi wacu muzewe arabyibuka abasaza mukaza 12 ugahuduma bele nazabasi yewe dukumbuye bya mu izina rya Yesu nimutunge ibiganzi wacu ngo Imana igaba birabihe Samari amina Imana igaba birabihe izina wacu tugira gutya nivuga ngo amina cyane Bwana asifwe sana icya kabiri ni kinarevuze ariko hari ikindi cya Eliya yataramiye umunsi umwe yagize agahayo barataramye amavuga ngo ariko yamavuga ngo kubera ko n'umugara w'Imana kagarise y'uruvuga kubera ko kahabona neza beke imyaka igari 3 n'amezi kandi ngo kuzogeza igenzogera gute muzobishaka joyeje iyo abantu bataranye neza sibyo hari ibintu bazahagarika muri sena ryande yes zamu kiganzwa ngo wakibazo kibera cyangara yebe muhaguke nukuri niba mutarusha murutume gusa sibyo uvuga ngo hagarara muri Yesu Kristo wandwara we
waki sinzi ikibazo ufite kibwire ngo uhere ubu kubera ubushobozi niba twahuje ndagutegetse kugira gute timuzi ko Yesu yahagatse izuba urabizi Yoshua yaravuze ngo niba ari umugaragu w'Imana wazuba kugira gute tukiraho rero musoza usenge vuga ngo ndage gwasaba ikintu cyose itekaje gari vuga ngo stop hagarara mwizera ryande shaka n'indwara muganga yakubwiye avuga n'izina ryayo vuga ngo hagarara mwizera ryande Halo yewe muri tayari zamujwi yawe Mana mwizera Yesu Kristo Mwami Yesu hagarara wambara gasubishima we hagarara bango ya sokele moyeni batini ya anda ya zomela de bile ancestors everything afi akola kayos mati bengra de kukibaraka simana hagarara wangwara we hagarara mwizera wa cancer kwihuta kubibaza simana ise wambara n'umushima we iteza imyatsi ubukene imidugararo umuryango gusubirana ngo kurwana intambara mu bana mu babyeyi hagarara wisina komari mana amashimeshi tugiye kubusina bakirije muri Imana tubangasha basaba yumbe bakemuza n'imbere abayumbe baheruka mu gitaramo kandi abishoboye sibyo utamukire tugiye kubusina Imana mu muto ibitatu bitanu bitumara